Shalom, Kristu Yesu akuzwe. Turi kuwa gatatu tariki ya 21 ukwezi kwa 10, 2022. Turahimbaza mutagatifu Hilario, Serina na Ursula. Abizihiza bazina babo bifurije umunsi mwiza. Buri munsi uko Imana ituremye, dore ko uwaryamye abatazi ko ari bukanguke cyangwa se uwabyutse abatazi ko ari bwirirwe, dushimira Imana. Imana itubeshejeho, maze tuyihamagare ize kingura umutima wacu n'ubwenge bwacu kugira ngo ijambo ryayo riture muri twe. Isomo rya mbere turarisanga mu ibaruwa Paulo mutagatifu yandikiye Abanyefezi, umutwe wa gatatu, umurongo wa kabiri kugeza ku 12. Bavandimwe, ngira ngo mwamenye ingabire y'Imana yampaye ku buntu ari mwe bigirira, kugira ngo isoze umugambi wayo ikamishorira ibanga ryayo nk'uko maze kubibandikira muri make. Koko umuntu ahabwa ingabire kugira ngo igirire akamaro abandi. Ibyo wahawe rero si ibyawe, gusa Imana bikunyujijeho kugira ngo ubisohoze ku bandi. Paulo mutagatifu ahora atangarira ingabire y'Imana muri we, bikamutera ishema kandi agahora bizirikana, akamenya ko atibereyeho ubwe wenyine, ahubwo ari igikoresho cy'Imana. Muvandimwe, nawe nuko bigomba kumera. Uri mu mugambi w'Imana. Ntabwo Imana yakuzanye kuri iyi si kugira ngo ubeho kubyumva cyangwa subeho uko ushaka, ahubwo uri mu mugambi w'Imana kandi ugomba gusohoza ubutumwa bwayo. Niyo mpamvu rero iyo tubayeho twigizayo Imana, tuba dusunika n'umugambi wayo mu buzima bwacu. Iyo tubayeho turi banyamwigendaho, twitekereza, twigumaho, nabwo tuba tubangamiye ugushaka kw'Imana. Umugambi w'Imana rero nta kindi ni urukundo. Niryo banga Paulo mutagatifu yahishuriwe, iryo banga rigeza ku bantu bose cyane cyane abanyamahanga. Agira ati, iryo banga Imana ntiyigeze iribwira abantu bo hambere, nk'uko ubu imaze kurihishura intumwa zayo ntagatifu n'abatagatifu bayo ku bwa Roho Mutagatifu. None dore n'abanyamahanga inkuru nziza yabagezeho, nabo bemerewe gusangira umurage umwe natwe, bakaba ingingo z'umubiri umwe natwe muri Kristo Yesu, babikesha inkuru nziza. Iyo umuntu arebye ukuntu ku isi yose hari abakunda Imana, aratangara, ndetse no mu bihugu ivanjiri itotezwa, abakristu batotezwa, usanga arimo abantu banambye ku kwemera kwabo. Ibyo rero nibyo gusingiriza Nyagasani, kuko iryo banga Kristu yarihishuriye amahanga yose, kandi hari benshi baryifuje. Mbere ya Kristu hari abifuzaga kubona Mesi,
ariko ntibamubonye none wowe muvandimwe byose warabihishuriwe. Imana rero ikunda bose, yifuza kandi ko umuntu wese akira, kuko Imana ni umunyamahoro kandi isezerano ryayo ni isezerano rishingiye ku rukundo. Inkuru nziza rero Pawulo niyo yashinzwe kwamamaza kubw'ingabire nyagasani yamuhaye no kububasha bwayo. We wiyita intamenyekana mu batagatifujwe. Iyo Pawulo yirebye buri gihe yumva yasingiza Imana. Muvandimwe, kuki wowe wireba ugatwarwa n'amaganya nkaho nta kimana yakoze mu buzima bwawe? Kuki wowe wireba ukabona ibitaragenze neza, ibyagenze neza ntubibone ngo ushime Imana? Kuki wowe uteceka ukibagirwa kwamamaza Kristu, kandi nyagasani yarakwiyeretse kugira ngo ibyiza kugiriye nawe ugende ubikorera abandi? Uyu munsi rero dusabe nyagasani ngo uru rukundo twakunzwe natwe turushyire mu buzima bwacu. Ibyo Imana itahishuriye ibikomangoma, ibyo itahishuriye ibinyabubasha n'ibihangange, wowe warabihawe, uri umwana w'Imana. Niki cyabikurutira? Muri iyi si hari igihe tugira amatitre, umuntu akiga akaba dogiteri, ejo agakora akazi akitwa ministiri, ejo wundi akagira akaba meya, ubundi akaba mucuruzi ukomeye, ubundi akaba manager wa kampani runaka. Ariko ibyo byose hari igihe bazabikuvanaho kubera ko hari abandi bazagusimbura. Ibyo bintu ntabwo bihoraho iteka. Ibyo bintu twahawe ushobora no kwiga ugakora impanuka, ibyo bintu byose bikarangira umunsi umwe. Ushobora no kurwara indwara ikakwibagiza ko wize, ibyo nabyo bibaho. Ushobora no kurwara cyane kubera ko wize ufite ubwenge ukagira stroke, byose bikagenda. Ariko rero ibyo byose bikuvaho bisiga umuntu wawe w'imbere, wa wundi Imana ituyemo. None si uwo muntu ameze ate, ahagaze ate? Uyu munsi umwitaho gute k'uwo muntu ari buzaguherekeza? Bavandimwe, mureke dusabe nyagasani ubuhanga atwigishirize kumukunda Kristu Yezu, atazaba yararuhiye ubusa ukanga ukarimbuka, kandi yarakuzaniye ubugingo. Pawulo mutagatifu ati ni kubw'ukwemera tumufitiye duhabwa gutunguka imbere ye, imbere y'Imana tuyiringiye. Si uko tubikwiriye, ahubwo ni impuhwe zayo. Impuhwe z'Imana nizisendere buri wese muri mwe, zimutwikire, zimuherekeze, zimukomeze kandi zimurengere. Uhoraho akumenye ku manywa na nijoro, ku zuba cyangwa mu mvura, mu bigeragezo cyangwa mu byishimo, niwe mizero yacu. Turazirikana kandi kantike yo muri Izayi 12, muzavoma amazi ku masoko y'agakiza mwishimye. Nta ugera kwa Yezu ngo abure ibyishimo byo kubaho. Tumusange, niwe byiringiro byacu. Na Ivanjiri ya Luka umutwe wa 12 umurongo wa 39 kugeza kuri 48. Muri icyo gihe Yesu abwira abigishwa be ati, musanzwe mubizi, iyo abanyirirwa yamenyaga igihe umujura azazira ntiyareka bamupfumurira inzu. Iyaba wari ufite ubwenge muvandimwe, nawe ntiwakwihunza Imana. Mu buzima uzahorana ibigutungura, nyamara buryo iyo utunguwe ugakomeza kuba intwari no kuba mwiza bigaragaza uwo uri we. Uko witwara mu bibazo bigaragaza ko udasanzwe, naho iyo ibibazo byose bije bikakuryamisha biba bigaragaza ko n'ubundi byagusanze, nta mbaraga ufite muri wowe. Pawulo Yesu Kristu rero ati, namwe rero nimube maso kuko umwana w'umuntu azaza igihe mudakeka. Muvandimwe, cya gihe udamaraye, cya gihe urangaye, cya gihe wakoze nk'abandi,
cyagihe utagisenga cyagihe wumva byose ari kimwe ukibagiza uwaguhanze ugatangira kubaho mu cyaha aho niho Imana yagusangira Petero rero amaze kuvugiye nagomba kwarumvise bikomeye abwiriza atese nyagasani nitwuciriye umugani cyangwa ni bose ngira ngo Petero byaramuyebeye yumva birakomeye cyane ati Yesu ngaho mbwire ubusa twebwe nitwebwe twenyine tuzabaho gutya cyangwa nabandi bose urabibasaba Yesu ro mukumusubiza ntiyamubwiye ati nimwebwe cyangwa nabangaba ahubwo Yesu yamuciriye umugani ati murabona umunyabintu w'inyangamugayo uzi ubwenge yabo wuhe ngo shebuje azamushinga wo mu rugo rwe maze ajya baha umugabane wabo w'ingano mu gihe gikwiye arahirwa uwo mugaragu shebuje azagaruka agasanga agenza atyo Yesu ntiyashubije Petero ati ni wowe kimwege mwenyine mbwira yaravuze ati ubona ibimenyetso akabisesengura akaba amaso agakora neza igihe cyose uwo nguwo arahirwa muvandimwe na urahirwa nubaho uzi neza ko iminsi yose yo kubaho kwawe ubereyeho nyagasani nubaho iminsi yose yo kubaho kwawe ushakashaka imana nubaho iminsi yose yo kubaho kwawe uharanira ubutungane ubwo se nyagasani naza uzagira ubwoba bwo kumusanganira rekada naho uwo mugaragu nibwira ati databuja aratinze agatangira kwitwara nabi akarwana agasinda agakubita abagaragu shebuza azasanga atamwiteze hari n'igihe abantu basenga umuntu agasenga akagerageze ariko akagira umunsi bugacye mu itoro ati byose mbivuyemo ndabiretse narasenze nta kimana yankoreye nagize gutya na gutya nakoze noveni nariyirije byose ntabwo Imana yanyumvise mbivuyemo ubivuyemo sugiye hehe usanze se nindi ninde suzakurutira iyo mana dusabe nyagasani rero aduhe kuba maso tuba ba Kristo igihe cyose tumenye uwo twemeye Yesu yongeyeho ati uzaba yarahawe byinshi azabazwa byinshi naho uzaba naho uwo bazaba arashinze byinshi azabazwa ibiruta iby'abandi muvandimwe nta kimana yaguhaye ngo kigumane wenyine ibyiza Imana yabiguhaye kugira ngo ubisangize abo muhura abo mukorana abo mwiriranwa abagusanga nabo ugeraho bose kuko rero tuzi icyo data buja ashaka reka tugikore ejo tutazabazwa ko twisinzirije cyangwa tugahumiriza kukuri kandi tukuzi Imana soko y'ineza soko y'urumuri ibane nawe igusendereze ibyiza byayo maze umugisha wa nyagasani uguhoreho uhore no kubawe bose urakabaho.